akazi mwansabye nange ndakabahaye ariko akazi mbahaye ni uguterura mabuye muyavana hariya muyashyira hari yego boss muyakura hariya muyashyira hari yego boss kandi mubikora neza vuba vuba muyakura hariya muyashyira hari muranyumva neza yego boss yegemeye amasikio muranyumva neza yes yes sawa okera
Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bya power.